ndashima Imana nanjye ko bwa mbere yanaruye ikamvana mu ishyamba. Bibiliya ikoresha amagambo meza aruta yo twebwe tujya tuvuga yisobanuye ibintu by'agakiza mu Batesalonike wa kabiri igice cya kabiri mirongo cumi na gatandatu aravuga ngo ngo Imana ishimwe kuko yaduhaye ihumure ry'iteka ryose. Reka amasome muhumve, hari amagambo nyasoma nkagira ngo ubona ari nsinziriye bwa mbere nyiyasoma. Reka asome mwumve ngo ni uko umwami wacu Yesu Kristo ubwe n'Imana Data wa twese yadukunze ikaduha ihumure ry'iteka ryose n'ibyiringiro byiza kubw'ubuntu bwayo. Rero impamvu iri jambo ariryo numva nakoresha ni uko nk'uko abavandimwe bahoze babivuga nyine abantu ni ibikange mu madini nk'uko mwahoze mubivuga, abantu ni ibikange. Niyo mpamvu bamubwira ko agomba kuza akandikisha, niho umutekano uri. Aba bakuramo amafaranga ni icyo bashingiraho, bavuga ati kugira ngo ube bagukore deliverance kubera ko ni igikange. Ariko Bibiliya iravuga ngo kubw'ubuntu bw'Imana Kristo yaduhaye ihumure ry'igihe kingana iki? Mwebwe niba mwarakuriye ahantu kera mu rugo rwawe uti rero unatekereje njya mu ijuru, bavuga ati wa mwana ntugakungwe. Nimubizi ibikange kubera ko batazi aho bajya nyine. Niyo mpamvu y'ijambo gupfa rije mu matwi ye ashaka apfa uri ku mutwe we. Ihumure ry'iteka ryose mu Baheburayo ho kabiri baravuga ngo Imana ngo kuko atari amarayika yatabaye ngo ahubwo ni urubyaro rwa Aburahamu. Nanone gukizwa aho batabihuje no kuba ari ihumure, babihuza no kuba ari ugutabarwa. Rero nyine icyo nashaka kuvuga ni uko nshimira Imana ko namwe nasanze arabahaye ihumure ry'iteka ryose, nta kindi gisigaye. None se mu kuri niba umuntu mwiza akomera akaba ari we ugira ubwoba bwinshi cyane mu bihugu byose, umuntu ukomeye niwe urindwa cyane, wese ibyo bibabwira iki? Niyo wamwubakira ibikuta by'amabuye ikibazo ni umutima, keretse uwumukuyemo kandi uwumukuyemo ubwo ntiyaba akiriho. Yandi murasanze hano turirimba bwa mbere ivuga ngo ngende umukristo uko ndi kose. Ibyo bintu biba bitwita ibintu biremereye ku buryo bavandimwe nyine ngaho umunezero uri ngaho birishingira ivuga ngo Kristo ni byose muri bose, ubwo imirimo yawe ntabwo ibijyana ahangaha. Hari umurongo umwe nshaka gusorezaho shimira Imana. Abavandimwe baje hano badafite aya makuru nyine bene data bagakomeza kugerageza gukirana nabo ngita gukirana kubera ko Paul yajyaga avuga ngo nzaza nkomeza ndemererwe kugeza igihe Kristo aremewe muri mwebwe, ni ugukirana. Kuko urimo ubwira umuntu uti ngwino wakire ihumure ry'iteka ryose, wakakubwira ati reka kubera ko Kristo yaravuze ibi bintu ni urugamba. Yaravuze ngo mwanyizera mute se mumaranira gushimwa n'abantu. Sinajyaga numva impamvu umuntu yakwanga kubona ijuru ry'ubusa kubera ishimwe ry'abantu, kubera ko bisaba ko ubanza ukemera ko uri masikini ku byo gukiranuka. Neza nde wabyemera ibyo? Mwari mwumva umuntu wiyamamaza ajya kuba perezida abawe murabona njyewe ninjyaho nzayarya nyamare, hari uwo mujya mwumva cyangwa ngo murambona njyewe umugore wanjye yandakaje ndamudiha? Tuvuga iki? Ibyiza gusa mbereyeho umwe nzitanga sinzasinzira. Uko niko abantu bateye. Rero turashaka gufata uwo muzigo ngo tuwinjize no mu mwami, nitugere tuvuge ngo yego nyine ni ubuntu ariko nawe kamemo ukwiye kugira icyo ukora. Oya, amagambo make nayo Bibiliya ivuga ko umuntu wese ukorera ijuru azajya ikuzimu, ni ihame byoroshye bityo ku buryo Bibiliya ivuga ko iyo uvuze ngo urashaka gukora ibyo Imana ivuga hanyuma ngo uzajye mu ijuru uba urimo uvuga ko Kristo yapfiriye ubusa.
nibura umuntu naba taranabyizera ajya menya ko ahantu ari abari makora imana ku matama sibyo ayicyo gusa ayibwira ati rero mana uri umuswa ku buryo ukora proje kohereza Kristo agapfa kandi ngewe nabyigereraho so rero bavandimwe niyo ngiye impamvu abanga kwizera bazazira bibiri ivuga ngo bazahanwa igihano kibakwiriye nta muntu n'umwe mwese ubaho atabizi neza ko hari umunyabyaha ntawe ubaho ahubwo wenda icyo abantu batamenya ni ingano niba ujya kuzima ubwo bunyabyaha ari kubisobanukiwe bitabyoroha ahita avuga ati kumvira kwa Kristo niko konyine kwanjyana mu ijuru rero bavandimwe ndashimira Imana ko yakoze uwo murimo muri mwebwe hanyuma nanjye ndayishimira cyane nzakomeza nayishimira ko yamumuye ndakomeza kungukirwa hano urakoze cyane.